Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa kane tariki ya 16 kwezi kwa kabiri 2023. Turahimbaza mutagatifu Yuliana, Lucira, Pamphile, Danieli, Eliasi, Yeremia, Samueli na Onesime. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turayisanga mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa 9 umurongo wa mbere kugeza ku wa 13. Imana iha Nowa n'abahungu be umugisha irababwira iti mwororoke mugwire mwuzure isi. Inyamaswa zose n'inyoni zo mu kirere zizabatinya muzitera ubwoba. Ibikururuka byo ku isi hamwe n'amafi yose yo mu nyanja murabigabiwe. Umuntu yagabiwe byose cyane cyane aba umugenga wabyo ariko aherekejwe n'umugisha w'Imana. Niyo mpamvu iyo umuntu ari kumwe n'Imana abafite umugisha witandukanije n'Imana abagendana umuvumo. Bavandimwe, ni kangahe twitaza Imana? Ni kangahe twumva tudakeneye Imana? Ni kangahe twikura mu mugisha w'Imana? Ni kangahe duhinyura ijambo ry'Imana tukumva twihagije, tukumva twiyizeye, tukumva turi abantu bakomeye cyane? Genga byose ariko umurikiwe n'ubwenge Imana yaguhaye kandi wizere ko Imana iri kumwe nawe. Imana kandi irababwira iti nimuzarya inyama ikifitemo ubuzima ariyo maraso, kandi amaraso yanyu ari mu buzima bwanyu sinzabura kuyahorera. Bivuga ko umuntu afite ibyo yemerewe, afite n'ibyo abujijwe. Kimwe rero mu bintu uyu munsi bigaragara nuko umuntu yumva byose abyemerewe. Ariko Paul Mutatu yaravuze ngo byose ndabyemerewe ariko siko byose bifitiye akamaro. Hari ibyo duhitamo bitadufitiye akamaro. Nibyo wemerewe byose ariko ugomba gushishoza ukamenya ibibujijwe kandi ukabikora atari kubora ukugira ahubwo kubera urukundo kundi Imana. Imana ibwira Nowa iti mwebwe nimwororoke mugwire mwuzure isi muyigenge. Imana imuhaye ububasha bwose kandi imuhaye n'amategeko azakurikiza yo kubaha ibiremwa, akamenya igikwiye, agashyira mu gaciro kandi akubaha ubuzima cyane cyane ubwa mugenzi we. Imana ibwira Nowa n'abahungu be, dore ngiranye isezerano namwe n'urubyaro rwanyu kimwe n'ibinyabuzima byose muri kumwe, inyoni n'amatungo, inyamaswa zose zo ku isi, mbese ibivuye mu bwato byose ntavanyemo n'inyamaswa z'ishyamba. Ngiri rero isezerano ngiranye namwe. Imana nyir'ubuzima igiranye isezerano na Nowa kandi imugaragarije urukundo rwayo ndetse rugaragariza n'ibiremwa byose. Ngiri isezerano ngiranye namwe, nta kinyamubiri kizongera kurimburwa n'amazi y'umwuzure kandi nta n'umwuzure uzongera kurimbura isi. Imana iravuga iti dore ikimenyetso cy'isezerano ngiranye namwe n'ifite ubuzima byose muri kumwe, uko ibisekuruza byanyu bisimburana kiza umukororombya wanjye mu gicu uzaba ikimenyetso cy'isezerano ngiranye n'isi. Ibi ni ibimenyetso umuyisiraeli yitegereje aravuga ati byanze bikunze Imana abishyizeho kubera urukundo rwayo, kubera isezerano yagiranye n'abantu b'intungane. Bavandimwe, byose bijye bitwibutsa Imana. Ibiremwa Imana yashyize mu buzima bwacu, iruhande rwacu, mu kirere, munsi y'ijuru, ku butaka, byose ni amasomo. Nisingizwe kuko nta muntu n'umwe wavuga ko yakora nk'iby'Imana. Nta muntu n'umwe wakunda nk'Imana. Nta n'undi muntu n'umwe kuri isi ubahiriza isezerano nk'uko Imana iryubahiriza. Nyagasani rero natwe duhe kwibuka isezerano ryose twaba twaragize
kandi turyubahirize maze natwe duse na nyagasani mu mico no mu myifatire. Turazirikana Zaburi ijana na rimwe. Uhoraho aho ari mu ijuru yagiranye isezerano n'abatuye isi. Uhoraho ntabwo yirengagiza abantu kandi ari bagufi cyane kuri we, ahubwo arabegera akagirana nabo ubucuti akabiyegereza, kandi kutwiyegereza kwe niko kutugirira neza. Ivanjiri ntagatifu yo turayisanga kwa Mariko umutwa munani murongo wa 27 kugeza kuri 33. Muri icyo gihe Yesu ajyana n'abigishwa be agana mu nsisiro za Kayisariya ya Filipo. Tubona Yesu rimwe na rimwe hejuru y'umusozi, tukamubona mu butayu, tukamubona no mu nsisiro. Bavandimwe, nta hantu na hamwe hadakeneye inkuru nziza. Hari igihe twebwe twumva twiyubashye cyane kubera ko hari karitsiye zimwe na rimwe twumva tutageramo. Ariko Yesu yageraga hose, mu nsisiro, mu midugudu, mu misozi, akagenda n'abantu bose, agahura n'abantu bose, abarwayi, ababembe, indaya, abajura, afite ubumuga butandukanye, abarwayi bari mu mubiri, buri muntu wese yamugeragaho. Twebwe rero hari ahantu hamwe namwe twumva tutagera kubera aho tumaze kugera, intera tumaze kugeraho, tukumva turi abantu bakomeye. Ariko iyo batwari tuzi ko gukomera nyabyo ari ukuri kumwe n'Imana. Ntuzirate kubera ko ubwirasi ukubuza Imana, kandi ahunyura hose hanyuza Imana. Hanyuma rero Yesu arababaza abwira abigishwa be ati abantu bavuga ko ndindi. Reka si ukumuha ibisubizo. Bamwe baturiyo nguriyo, bamwe baravuga bati nguriyo Yohani Batista, abandi nguri Eliya. Abose bari abantu bakomeye muri Isiraheli, bafite amateka, banditse amateka, naho abandi ngo urumwe mu bahanuzi. Ati mwebwe se muvuga ko ndindi. Yesu yari umupedagoge, yari umuntu uzi kwigisha, yari umuntu uzi guhera kubyabamo, kubyo yumva. Abwira abigishwa bati abantu bavuga ko ndinde, mumbwire ibyo mwumvise. Maze baramubwira ati bamwe bavuga kuri Yohani Batista, abandi Eliya, abandi umwe mu bahanuzi. Ariko arabahindukira abwira ati mwebwe si muvandi, wowe si Yesu, ni iki kuri wowe? Yesu ninde? Petero aramusubiza ati uri Kristo, uri Kristo. Nuko Yesu arabihanangiza ngo nibagire uwabibwira. Birumvikana ko Yesu yari yarabihishuriye Petero, ahishuriwe n'Imana amurikiwe na Roho Mutagatifu ati uri Kristo. Icyama ngo nawe umenye Kristo. Niyo kadiruti zindi numva nakwifuriza. Umenye Kristo mugendane mu buzima bwawe. Umenye Kristo mugendane mu rugo rwawe. Umenye Kristo mugendane mu kazi kawe. Umenye Kristo mugendane mu nshingano zawe. Umenye Kristo mugendane mu bibazo byawe. Umenye Kristo mugendane aho uri hose, mu byo wifuza, mu migambi yawe, mu bintu byose byose bya buri munsi unyuramo. Kuko Kristo iyo muhuye hari ukundi ubaho, hari ukundi ugenda, hari ukundi uvuga, hari ukundi witwara. Nuko Yesu atangira kubigisha ko umwana w'umuntu agomba kuzababara cyane, agacibwa n'abakuru b'imiryango n'abahereza bitambo bakuru n'abigisha amategeko, akicwa ariko akazazuka nyuma y'iminsi itatu. Yesu ntiyatinye kubwira be ibimutegereje bikomeye. Ntabwo yabitinye. Ibyo yabibabwiye yakomeje, nuko Petero aramwihugikana atangira kumutonganya. Wari ko arahindukira maze areba abigishwa be, acya Petero aramubwira ati hoshi, mva iruhande sekibi, kuko ibitekerezo byawe bitavuye ku Mana ahubwo ku bantu. Iyo
turi mu mubiri ubabare buraza tukavuga tuti ibyo ntago Imana ibirimo ariko twumvise ukuntu Yesu cyashye Petero muvandi ese mu baba barufite uyu munsi ubanyemo na Yesu cyangwa waramwirukanye cyangwa warambwiye uti oya ibyo sinabyihanganira dukunda kumva abantu kenshi bavuga bati ndasenga ariko ibibyo oya sinabyihanganira nyagasana gusure akwereke ko no mu nzira y'ububabare harimo ibanga ry'ubukirisitu harimo ibanga ry'ijuru harimo ubutumwa bwo kugira intungane nyagasana kube hafi yakwiyereke kandi umugisha we uguhoreho urakabaho Oh,